Iyo derby iba yavuyeho, APR iza yiraye ikavuga iti: "Ibitimu byose zaza mbikubite, mbishyire pembeni, mbishyire ku murongo." Ariko Rayon ihari zikubanira igikombe, ndakubwiye, APR nayo iba iri kuri hejuru, ku rwego rwo hejuru. None se uragira ngo impamvu irimo gukina imikino ya gishuti myinshi ni iki? Nuko bazahura kuri 7 na Rayon, kandi byagaragaye ko Rayon performance yayo iri hejuru. Nicyo kibazo rero gihari kugeza ubu ngubu. Muti rero bihagaze gute? Rayon Sport ibindi byose byagenze neza, ariko hazamo ikibazo cy'uriya mushinga. Umushinga uburyo wateguwe murabizi, uburyo umushinga bari barawanditse muranabizi, ko ari nanjye waje nkaripura ibigendanye n'uyu mushinga, ndetse n'impapuro zimwe na zimwe z'uyu mushinga nayo narazibonye, ndaripura mvuga ko umushinga umeze neza n'iki byose. Ariko hari ibika bimwe na bimwe nari narebyemo ngo mbanze nitegereze bien, mbanze mbinonosore. So muti byagenze bite rero? Ubundi uyu mushinga, mu makuru mfite, wari umushinga wizweho, urategurwa nande? N'umugabo bita Mushimire. Muramuzi, uyu ni umugabo niwe ukunda gutegura imishinga, yagiye akora, yakoze muri MINICOM, yakuriye ibi bintu by'ibyuma, akurira ibi bintu bya betting, akurira ibiki, niwe watangaga amalicense cyane cyane, cyangwa se niwe warebaga ibigendanye n'iyi mishinga, cyangwa se ibigendanye n'ibi bintu by'imikino byose byagendaga nyine by'isimbi n'iki byose. Uyu mugabo niwe wari ugize ate? Niwe wari ubikuriye, cyangwa se niwe warebaga gahunda zose uko biteye n'uko bikomeza. So ku bigendanye n'imishinga rero, amakuru mfite ngo yabyigiye ahantu bita za Salford mu gihugu cy'Ubwongereza, ni mu mujyi wa Manchester, arabirangiza, afite za masters mu bigendanye no gutegura imishinga. So uyu mugabo akaba akunda Rayon byahebuje, ni umurefuru umukoko wa wundi w'igitangaza. Nk'uko nabibabwiye, ndababwira nti njyewe ngira intasi, ndababwira nti ngende ijyasusi, mugira ngo ndabeshye. Nyuma y'uko amatora agiye gutangira, mwabibonye, mwabonye uburyo bagenda baperezanta abantu, mwabonye iki, ibintu byose ukuntu byagiye bitangwa. Bigeze ku mushinga, mwabonye ko waje guperezantwa n'undi muntu, umunyamakuru. Ni umunyamakuru nubaha, ni umunyamakuru rwose wahinduye ibintu byinshi, ni umunyamakuru njye nkunda ku giti cyanjye kubera uburyo yubaka sosiyete, agira ate, njye ndamwemera pe, singiye kubeshya. Mwamubonye, niwe wa perezanse, niwe wagize gute, umutaramu Jado Castar niwe waje kugira gute, guperezanta umushinga. Ariko haza kwibazwa, haribazwa se mu mpapuro ngewe nari narabonye z'umushinga. Ndababwiza, impapuro uburyo nazibonye byaranabakanze. Bagiye kubona babona ibintu byagiye hanze, babonye byagiye hanze bibaza n'umuntu wabitanze, barabiyoberwa. Nyamara ntibazi ahantu byasimbukiye, hehe byasimbukiye, kuri flash y'umutaramu wundi. Arangije arambwira ati: "Rero reba gahunda ukuntu zifashe." Singiye kubabeshya, ni flash, niho nabikuye kuri flash. Umutaramu arambwira ati: "Dore kwa mukeba imishinga." Urumva buri kintu cyose narakibonaga, babiteguye kila kitu. Icyaje kuba ni iki rero? Haje kubamo inzira ebyiri zibyara amahari, ari nayo mpamvu mwaje kubona umutaramu aje gutegura, gusoma uriya mushinga bita Jado Castar, aje kuwuperezanta. Ni nawe wawuperezanse byo, yerekana ibiki, ukuntu bizagenda, uburyo mbega Rayon Sport ahantu izakura inyungu, yerekana buri kintu cyose nk'uko twari twarabivuze cyane cyane. Ikibazo cyaje kuba rero n'ahantu mvuga ko nibatabigarura bishobora kuza kuba ikibazo gikomeye, nabibabwiye. Njye ntabwo nshaka ko Rayon yongera kugaruka muri ka tuntu tw'udutiriganya, oya. Rayon Sport ndayishaka nka Rayon. Ibyo navuze njyewe ndacyayiri inyuma. Ariko ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga njyewe mbaze nkakubitamo, nkashingamo umuheha kugira ngo mbaze mbereke détail par détail, ndetse n'abayobozi ba Rayon Sport batabizi, kugira ngo mumenye aho ipfundo riri, kugira ngo mumenye ahantu ibintu bipfira. So Jado rero yaje arawuperezanta. Amaze kuwuperezanta, harimo bamwe bitegeze bishimisha, kuko amakuru avuga ko hari igipande kimwe cyamutumiye ndetse cyifuza ko ari nawe wawuperezanta, harimo bita Rwagacondo, hakabamo n'umutaramu bita Tadeo. Nibo cyane cyane bahisemo umutaramu kugira ngo agire ate, aperezante umushinga. Abandi nabo ku rundi ruhande ntabwo babishakaga, ko baravugaga ati: "Uwazanye umushinga ari hano, uwazanye umushinga nguyu ni Mushimire, uwawuteguye n'uyu. Kuki mwagiye guca ku ruhande? Kuki mwagiye kuzana undi muntu en plus, noneho mukinjiza umunyamakuru?" Ibintu bitagaragara neza, ibintu bidashobora kugaragarira mu maso y'abantu, kuko niba ari ibintu byo kwitondera, niba ari ibintu twabonye mu ikipe bitameze neza, ni ukuzana abanyamakuru cyane cyane mu ma ekipe. Kuko ni ibintu byagaragaye ko atari byiza, kuko usanga bikurura amakimbirane, bikurura n'iki. Bo simbizi, ariko bo buriya wasanga Rwagacondo yarabikoze avuga ati: "Wenda mbikoreye iki?" Na Tadeo akavuga ati: Mbikoze iki?" Tadeusi rwose akavuga ati: "Wenda ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi." Ariko ikibazo gihari ni uko harimo bamwe bategeze bagira gute, bategeze babyishimira ya, ndetse n'ibyo bintu bishobora kuba byarakozwe Muvunyi abizi. Ariko ikibazo cyari gihari, bamwe bavuze bati: "Ni ukubera icyo uyu mushinga ushobora kuba wakuwe ku wawuteguye? Ese ni iki cyabayemo? Kutumvikana kutabayemo kwabayemo ni ukuhe? Ni iki cyabijemo? Ni iki cyabikandagiyemo?" Ngenda babwira, sina mujyadara, ngewe mvuga inkuru uko imeze, mvuga inkuru mba natohoje, n'uwayimbaza nayisubiramo. Simba nje kubeshya, nta kintu na kimwe, sinshaka guteranya. Gusa ngewe mashaka kugira gute? Kubishyira ku murongo kugira ngo abareyo mubikemure hakiri kare. Nongere nanababwira kugira ngo Tadeyo, niba uhari, ngwino uzi kuje kwikoramo. Ba Muvunyi murahari, muri abagabo, twarabibonye. Ikipe mwarayifashije bagacinyana bande. Rayon Sport ifite abagabo, ndabizi. Ariko sha, mube muteguye amafaranga yanyu yo kuzakoresha byibura nko mu myaka nk'itatu, mu myaka nk'ingahe cyane, kuko uyu mushinga kugira ngo uzajye kuraninga, uyu mushinga kugira ngo uzajye kugira gute. Ahubwo inama nabagira, mwakwegera Skol. Murabona ko ibintu byahenze, murabona ko ibintu byagiye hejuru. Noneho mukegera Skol, mukayibwira muti: "Skol, tugire gutya, twongerera amafaranga." Naho iby'umushinga sha, mba mbaroga, biri kure nk'ukwezi, biri kure cyane, biri kure pe. Kuko niba bamwe batangiye kuwemera, abandi ntibawemere, njye ndababwira, mbabwira ndabarura nigendere. Ubwo ndabizi bamwe muraje muvuge ngo ni umu APR, ngo ni iki, ariko murabizi ko ibi bintu byinshi nagiye mbibabwira. Ngenda kubita nigendere pembeni, niyicarire. Ubwo ibindi namwe muzasigara mugira gute? Mwisotinga. So reka mbibiri ibanga rero n'abatari mutari mubizi. Ikibazo cyajemo ni iki: harimo igipande kimwe, ni ukuvuga ngo kirimo Tadeyusi, kirimo Rwagacondo, ndetse kirimo na Muvunyi, bashobore kuba ngo bari babizi, ndetse bagategura n'umunyamakuru uza guperezanta umushinga, bakawukura mu maboko y'uwari wawuteguye. Ikibazo rero gihari ni iki: hari bamwe bari inyuma yande? Y'uwateguye uwo mushinga, ariwe Mushimire, wabaye no muri igihe kinini cyane, ndetse bajya kuzana undi ku ruhande. Ibyo bintu bitashimishije bamwe, ndetse byatangiye no kugaragara yuko bategeze babyishimira totally, bakavuga ati: "Ni gute aba bantu barimo kuduhisha iki?" Murumva ari urwikekwe rwatangiye kuza. Niho utinyira rero aho ngaho. So amakuru rero njye natohoje, amakuru afite fact, amakuru afite gihamya, kandi na ba nyirabyo baraza kubyumva, bari bumenye source y'ahantu byaturutse. Habayemo kutumvikana hagati y'uwatowe nka perezida wa Rayon, ariwe Tadeyusi, ndetse n'uwari warateguye umushinga akawigaho igihe kinini bita Mushimire. Ibi bintu ngiye kuvuga, yaba ari we yaba ari Tadeyo, ibi bintu ngiye kuvuga biramutungura. Yaba ari Mushimire, ibi bintu ngiye kuvuga biramutungura, kuko ubu ngubu amakuru ya Rayon baragerageza kuyahisha cyane, ariko njye mba nagezemo nkayacukumbura, nkayatohoza, nkayazana. Muti: "Byagenze bite rero?" Rayon Sport umunsi ikina na Musanze, murabyibuka, Rayon Sport igatsinda igitego 1-0 i Musanze. Bano bagabo bose bari bagiye i Musanze, bano bagabo bose bari bagiye gufana Rayon yabo. Murabizi ko bagarutse icyarimwe, bakagenda aho Rayon igiye. Ni na byiza cyane, barayishyigikiye. Ndetse n'ubu i Musanze bakimara gutsinda, amafaranga y'abakinnyi ngo bahise bayabaheraho n'iki byose. Ariko icyaje kugira, buriya rero abantu bateranywa n'akantu gato gato cyane. So bagize gute rero? Mbere y'uko match itangira, urumva ko hakundi nyine bagenda n'iki byose, bagiye i Musanze, bagiye icyarimwe, baragenda bagerayo, bajya kwiyakira, baragenda bajya muri hoteli. Urabona ni abakire, baragenda bajya kwiyakira, bose bafite amafaranga yabo, bariyakira, bafata ibyo bafata, barabifata, bafata ikinywaji baragifata, bafata akanyama baragafata, baraganira nk'abantu b'abataramu, kuko icyo gihe murabona bari bataranemererwa no kuba bagaruka, itegeko ryari ritarahinduka n'iki byose. Murabyibuka nibwo nari nkimara kubomora. Nihagira undi muntu ubabwira yuko ariwe wazanye ziriya mpapuro, ndababwira biriya bintu by'imishinga byatarabukiye kuri flash y'umuntu, arambwira ati: "Karabaye, uri tayari?" Ndavuga: "Ni tayari." Nk'iyo nkuru ahitamo inkuru, ni naho narabiripuye. Ndetse n'amakuru mfite, baravugaga bati: "Ibi bintu wakati muwafaka wo gutangaza igihe nyacyo." cyo gutangaza ibi bintu ni ryari? Noneho ngewe mbibatanga hakiri kare, ndayiripura iriya nkuru. Nkimara kuyiripura rero, baravuze bati: "Rero n'ubundi byageze hanze. Niba byageze hanze, mureke tugire gute? Mureke tubivuge." Murumva ko ibi bintu ndabizi cyane, ndabizi pe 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 pe. So ikibazo rero cyaje kuvuka ni iki? Bano bagabo i Musanze niho habereye ikibazo cyaje gutuma uyu mushinga ukurwa mu maboko y'uwari wawuteguye, wisanga mu maboko y'umunyamakuru. Muti byagenze bite? Abagabo baragiye bariyakira, baranywa, baganira: "Twagarutse rwose, abafana bose tuba turi inyuma, turimo turakora, ndetse murabona ko harimo campaign rwose, kandi ndabishyigikiye, ndabashyigikiye, nanjye ndabashyigikiye cyane. Mube hamwe, ikipe yanyu ikomere. Ndabishaka kugira ngo ikipe ikomere, Rayon yongere ititize, APR ititize, zijye gucakirana, abantu barebe match ifite qualité yo mu kirere. Niyo mpamvu nanjye nashaka utu tuntu twa zururuzururu. No ndashaka ko ikipe iba imwe." Hanyuma bamaze kwiyakira, ubwo ni kwa kundi abantu bashobora kunywa bakagira gute, amasaha aba arageze y'ama match, bamwe baragenda n'iki byose. Noneho ikibazo cyasigaye cyabaye, baragiye, fagitire isigara itishyuwe. Ariko amakuru ahari ni uko ari Tadeo wagombaga kwishyura iki? Fagitire yari yakoreshejwe. Agenda atayishyuye. Agiye atayishyuye, habayeho ibyo bintu mvuga. Uzazana zururu zururu, mbifitiye fact, mbifitiye buri kintu cyose, byose nzabishyira hariya mezani, byose nzabishyira hariya ku meza. Ubwo nyine ndakumira, hari ibindi nanga kujyamo kwa undani, kuko ngewe ntabwo nshaka kuzana iki? Kuzana zururu zururu mu ikipe ya Rayon Sport, kuko ndashaka ko Rayon Sport n'utwo tuntu ni ukugira ngo ijye ku murongo. So ubwo Mushimira barahamagaye, abahamagaye Muvunyi, aramubwira ati: "Se ko hari agafagitire hano katishyuwe, bimeze biti?" Ati: "Tadeo, bimeze gute katishyuye?" Ubwo nyine yari yagiye. Noneho habaye kuvuga, Mushimire aravuga ngo: "Ariko se uyu muntu utangiye kutishyura aka gafagitire ka toto, aka gafagitire kameze gatya, uyu muntu azabasha kuyobora Rayon Sport? Mwuka byaramwe, uyu muntu muri Rayon Sport bizagenda gute?" Noneho bigira gute? Ibyo bintu bigera kuri nde? Biba byikubise kuri Tadeyusi. Kumbe Mushimire aravuze ati: "Na Rayon sinzayibasha," ati: "Nananiwe no kwishyura fagitire." Nyine urumva hajemo amakimbirane, hazamo ibintu byose. Noneho habayeho kikao. Urumva ubwo Tadeyo yabibwiye Rwagacondo, barabiganira, ndetse na Muvunyi ibyo bintu yari abizi. Baricara bavuga ati: "Rero uyu muntu, izina ry'Imana no mu ijuru, ibintu mbabwira, niyo waza mu bitotsi nabisubiramo, kuko ibi bintu byabayeho. Izo nkuru mba mbabwira ni inkuru z'umuti, ni inkuru z'ubwino zicukumbuye. Ngewe ndimo ndashaka guturitsa bombe ijye hariya, noneho mwicare mukemure ibintu, Rayon muyishyire ku murongo, mudatangira kuryana none hari bwo mu gitorwa. Ntabwo ari ibintu bizima. Niba mushaka gukorera hamwe, nimukorere hamwe, kandi rwose ni ibyiza muzaza mukora amanama, mujye mubimbwira, mbakorere inkuru nziza nziza cyane, nyishyire ku murongo, kuko njye ndifuza ko mujya ku murongo mugakomera. Aho Rayon Sport yari iri rwose, naho mwayisanze ahantu habi pe, iri mu marembera, irimo igenda itembagara, ariko murerekana ko mumaze kuyigeza ahantu heza cyane. Nanjye rero sinshaka ko hazamo ibindi bintu byo ku ruhande bya zururuzururu, hoya rwose. Hatagira n'unyumva nabi wenda ngo hari ibindi. No ni ukugarura, ni ugukumira. Iyo ukumira rero ukavuga gutya, buri muntu wese ariyumva mu mwanya we, bashyira ibintu ku murongo. Njye nibyo nshaka. So abo bagabo baricara baravuga bati: "Uyu muntu utangiye gusuzugura nonaha, uyu muntu utangiriye gutya, kwanza reka tukwereke," kuko umushinga wari wicaye uhari. Noneho baza guhitamo umutaramu, baravuga ati: "Rero abataramu n'ubundi mutaramu yarabyize, yize ibintu bya sports management, ibyo biba birimo imishinga, biba bikubiyemo ibiki." Aravuga: "Reka tuwumuperezante, azaza wubirindure hariya." Noneho icyaje no kubabaza abantu ni uko amakuru ahari ni uko uwa perezidansi umushinga, 30,000 tayari by'idolari nibyo bamuhaye. Baravuga ati: "Ngibi, ngwino perezida umushinga, nawe aya turayakugeneye." 30, 30,000 by'idolari tayari. Haza kuba ikibazo rero, aya mafaranga aravahe? Ese arava mu mufuka wa Muvunyi? Ese arava mu mufuka wa Rwagacondo? Ese arava mu mufuka wa Tadiyusi? Cyangwa arava muri Rayon Sport nk'ikipe? Ikibazo rero kirahari. Urumva ni uruntu rwatangiye kugira gutya, guca ku ruhande, abandi bari hano ku ruhande n'ibindi, abandi bimeze gutya. Nibyo mbabwira nti rero ntabwo dushaka kongera kubona ka kavuyo, ntidushaka kongera kubona Rayon Sport irimo cagaracagara, ntidushaka kubona Rayon Sport irimo cupucupu. No, turashaka Rayon Sport iri ku murongo. Nanjye rwose ndabyifuza. Narababwiye, sinyifana, sinyikunda. Njyewe icyo nshakira Rayon Sport uko iba ikomeye, iyo ikomeye na APR irakomera. Urumva icyo kibazo rero, nyamuneka Muvunyi nkwibiye ibanga, nyamuneka Tadeo nkwibiye ibanga, nyamuneka Rwagacondo nkwibiye ibanga. Mushaka abo bantu bari pembeni bandi kandi muri kumwe, mwari mwizeye ko muri kumwe, barasa naho nabo bagize gute? Barakaye, baravuga bati: "Ni gute umuntu ashobora gutegura umushinga, umuntu yaraye amajoro, umuntu yaraye yiga buri kintu cye, ashyiramo imbaraga, umushinga arawuzanye, arawambuwe batanabimubwiye? Yemwe bageretseho no gusuzugura iki, babijyanye ahandi, ndetse barusha noneho n'ikimenyimenyi bafashe amafaranga bayaha n'umuntu ngo utarateguye umushinga." Njye ndavuga ubwino mfite, ubwo uzansaba ibimenyetso azambwire, njye nzabimuha tano kwa tano cyane rwose, bijye hazarani, noneho buri umwe abwire mugenzi we n'undi abwire mugenzi we cyane. So ibibazo rero ni uko nguko byatangiye. Murumva harimo icyo kibazo cyatangiye kuzana n'ikindi kiza hano. Rero mwicare mukemure ibintu byanyu hakiri kare, kuko ikibazo cyatangiye kubyibuha, ibintu byatangiye gututumba, ibintu byabaye bibi. Dore aho nibereye, tazagira ngo naraje nyuze itoroshi muri APR. Ibintu bitagendaga byagiye ku murongo. Rayon Sport namwe rwose ndashaka Muvunyi mwatowe, Tadeyusi mtoto wa nyumbani pale TZD. Ibintu bikunaniye nanjye byambabaza rwose. Bikunaniye nanjye byambabaza, kuko uracyari umusore, uri umujeni. Mutatuwe ibintu, mubishyire ku murongo, abantu barakaye mubegere, kuko byatangiye kuzamo amahari. Ngenda bibabwira, nibitangira nonaha rero murumva ko biza kuba ari ibindi bindi. So nta kindi narenzaho, mukore subscribe, mukore like, mukore share n'umuhungu wanyu Kalisa Bruno Taifa. Nk'ibisanzwe narababwiye, nta nkuru nzatinya kuripura. Uzabinkundira azabinkundire, uzabinyangire azabinyangire. Niko bihagaze. Narababwiye, mi siogopi jini wala jambazi. Nta muntu ntinya, nta muntu ugira gute, ntabwo ngendera hejuru y'amagi mvuge ngo ndakoma rutenderi. Reka da, umujyo wanjye ni wa wundi wo kubomora. Murabizi, hari na bamwe njya numva bavuga ngo yagiye hanze, ngo niyo mpamvu reka da, muzambwire niba naragenze hejuru y'amagi nkikora no ku maradiyo asanzwe yo mu Rwanda. Ikitaragendaga narakibomoraga nkakishyira ku ruhande. So nimubona rero ibintu bitangiye kugenda bizamba, nimubona ibintu bidatangiye kugenda neza, mumenye ko aricyo kibazo gihari. Icyiza ni uko nzitangira hakiri kare, mbibabwira hakiri kare. Ubwo nababwiye kandi ngewe mbibibanga, nyamuneka nimubikemure hakiri kare. Murakoze cyane rero, icyumweru cyiza nk'ibisanzwe, kandi Uwiteka akomeze abampere umugisha nk'ibisanzwe.